Menyesha ibya Yesu byose maze ubinyandikemo ngirye by'ingenzi byose nezezwa no kubyumva ngirukwa wa marayika baririmbye yavutse ngw'icyubahiro ku Mana amahoro abe mu isi Menyesha ibya Yesu byose maze ubinyandikemo ngirye by'ingenzi byose nezezwa no kubyumva ngira nibyo mu butayu n'iminsi yahamaze n'uburyo yageragejwe agatsindibishuko ngira n'iby'imirimo babajwe agahemurwa bamwanze agahinyurwa n'imabe Menyesha ibya Yesu byose maze ubinyandikemo ngirye by'ingenzi byose nezezwa no kubyumva ngirye umusaraba we uwo bamubambyeho ngira naho bamuhambye ngira nuko yazutse n'urukundo ruhebuje ntacyo narugeraho dore ndababaye chunguye Menyesha ibya Yesu byose maze ubinyandikemo ngirye by'ingenzi byose nezezwa no kubyumva.